Muri Repubulika ya Demokrasi ya Kongo muri teritwari ya Masisi muri site ya Mwesho haravugwa abaturage bagera ku 2023 bavanywe mu byabo n'intambara bahungiye mu bitaro bya Mwesho. Depute Jean Bosco Sebishimbo muri ako karere aravuga ko nta fashanyo babona. Depute Sebishimbo ngo ayikaze ku rwego rya Amerika. Murakoze cyane kuduha ijambo. No kuvuga abaturage bacu bahungiye hariya ku bitaro by'Imweso, ubwo bahungagara amabombe yishe abaturage bacu benshi cyane, tukaba twanaratanze pole cyane ku baturage bacu. Mbese ikibazo cyabo kiteye inkeke cyane, kuko kugira ngo babone ibyo kurya bariba bakava ngaho ku bitaro bakaja gushakisha hirya no hino, kuko abaterankunga ntabwo barabagoboka. Uzikwari 2023 bimaze kugera hariya ku bitaro bya Mwesho. None se umutwe wa 2023 uhacunga wo ukora iki kugira ngo ufashe abo baturage? Urumva icyo kibazo ntabwo nashobora kugisubiza, kuko umugambi wa wabo barebele ba M23 watwe ntabwo twa umenya. Icyangombwa nuko dusaba dutabariza abaturage ngo abaterankunga wenda garamashyirahamwe gashinzwe gufasha impunzi bagerageze kutwumva, maze turebe yuko bagoboka bariya abaturage, kuko bo kugera mu karere k'abarebele ba M23 ntabwo bibagora bagerayo. Naho ibindi imigambi ya leta ntabwo yo yashobora kugera hariya igihe cyose izoni yaba ikiri kontrole n'abarebele. None iyo murebye musanga ibintu bakeneye magingwa ya ari ibihe? Urabizi ibintu bakeneye kwanza nk'amahema, kubona udushitingi two kugira ngo barebe yuko babona aho bakinga umutwe. Ikindi urabizi nk'abana batoya baba bakeneye nka ibintu by'amabuyi, ibintu byabatera mbese imbaraga kugira ngo baresiste cyangwa se bihanganire ubuzima barimo. Ibindi abo bakuru nabo kugira ngo be kumya kwicwa baje gushaka ibyo kurya hirya no hino, byakabaye ngombwa koko abo baterankunga babagoboka, kugira ngo igihe cyose mayira zone hakirimo imirwano n'amabombe gaterwa hirya no hino ge kumya kutwikira abaturage. Depute Sebishimbo, uyu munsi nibwo abadepite ku rwego rw'igihugu bari burahire. Mu turere tuberamo intambara nta badepite bahari, abo baturage bazavugirwa nande? Ako niko gahinda abaturage bacu usanga bafite. Urabizi kumva yuko akarere ka Masisi na Rutshuru gafite ingorane zimeze gutya, ariko bakaba batabona mbese abo kubahagararira mayira nteko, byakabaye ngombwa ko mbese leta ikora ibishoboka byose ngo ibaparakiramo ifite imbaraga kandi imushakisha imbaraga dangize, kugira ngo bari abaturage babaye mukangaratete nabo bazitorere abashobora kubahagararira, kugira ngo bakomeze kuvuga guharanira ingorane zabo bafite barimo muri iki gihe. Depute Jean Bosco Sebishimbo muri teritwari ya Masisi, ndagushimiye cyane kubw'aka kanyuhaye ijwi ry'Amerika. Murakoze namwe. Abepiskopi b'ishyirahamwe ry'abasenyeri ba Kiliziya Gatolika mu karere k'ibiyaga bigari by'Afurika ASEAC basuye inkambi ya Rushagala icumbikiye abagera ku 55, barasaba ko amahoro agaruka mu burasirazuba bwa Kongo. Inkuru irambuye Jemishu kandi bakomera. Izi ntumwa za Kiliziya Gatolika zaturutse mu gihugu cy'u Burundi, u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zaje mu burasirazuba bwa Kongo mu ruzinduko rwari rufite isanganyamatsiko nyamukuru yo kwimakaza amahoro n'ituze mu baturage. Uru ruzinduko rwabo rwatangiye tariki 26 rurangirije ku cyumweru. Aba basenyeri basuye inkambi ya Rushagala iri mu burengerazuba bw'umujyi wa Goma mu ntara ya Kivu ya Ruguru.
ibi byari mu rwego rwo kwifatanya n'impunzi zahunze intambara ziturutse mu bice bitandukanye byo mu ntara ya Kivu ya ruguru byibasiwe n'imirwano kuva imyaka itadishize. Inkambi ya Rushagala yasuwe n'izi ntumwa za Kiliziya Gatolika ifite impunzi zibarirwa mu 55,000 zigwiriyemo abagore n'abana bahunze baturutse cyane mu teritwari ya Masisi. Izi mpunzi zabwiye aba basenyeri ibibazo zigenda zicamo mu buzima bwabo bwa buri munsi. Hamisari tukubona kuva twagera muno hamisada abana benda gupfa n'ababyeyi bamwe bari kugarugura bari gupfa ubwo bwara abantu bari guhamba bitewe n'inzara. Turugusaba kugira ngo baduhe ibyo kurya kuko turembejwe n'inzara abana ntiwareba n'indende n'ababyeyi nuko n'abasaza ahubwo hari abasaza bice hariya inzara yenda kubica. Muri inkambi izi ntumwa zatanze ubutumwa bw'ihumure no kwihanganisha abanyekongo bamaze iminsi mu nkambi z'impunzi. Aba basenyeri barimo Willy Ngumbi wa diyosezi ya Goma muri Kivu ya ruguru, Joachim Ntahondereye wo mu Burundi n'abandi basabye impunzi kwimakaza ubumwe no kubana mu mahoro n'ituze bakagira kwihangana kugeza ubwo umutekano ugarukiye mu duce baturutsemo. Nyuma yo gusura inkambi ya Rushagala, aba basenyeri bagiranye ikiganiro n'abanyamakuru mu mujyi wa Goma. Mu ijambo ry'ibanze ryatangije iki kiganiro, Musenyeri Willy Ngumbi Bingelele, umuyobozi mukuru wa diyosezi ya Goma muri Kivu ya ruguru, yavuze ko ikirangaje imbere Kiliziya Gatolika muri iyi minsi ari ukubona umutekano ugaruka mu karere k'ibiyaga bigali ndetse no muri Afurika hose. Kiliziya Gatolika yibanda ku iyobokamana ndetse n'ibindi bitandukanye byatuma abakirisitu bacu babaho neza, ariko ibyo ntabwo twabigeraho mu gihe abakirisitu bacu basengera mu bice bitarimo umutekano. Bagomba kugira umutekano bityo bagasenga ntacyo bikeka. Icyubu turangaje imbere nuko amahoro yagaruka mu biyaga bigari ndetse na Afurika y'Iburasirazuba, kuko ubu ngubu nicyo cy'ingenzi cyane kirusha ibindi. Naho ibibazo bya politiki byo bifite ba nyirabyo, twebwe icyo turangaje imbere nuko amahoro yagaruka mu bihugu byacu. Ibibazo by'abanyamakuru byibanze cyane ku mubano uri hagati y'ibihugu byo mu karere n'ubuhahirane bwahungabanye muri bimwe mu bihugu. Izi ntumwa zivuga ko icyo kirizirangaje imbere ari ukubona amahoro arambye agaruka mu bihugu, abaturage bagasubira mu kazi kabo ka buri munsi. Aba kandi basabye ko ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigali byakwishyira hamwe mu gushakira umuti urambye ibibazo byugarije abaturage, yewe binadindiza politike. Barasaba kandi ko amahoro arambye agaruka mu burasirazuba bwa Kongo, impunzi zigasubira mu byabo. Uyu ni Musenyeri Joachim Ntahondereye, umwepiskopi wa diyosezi ya Muyinga mu gihugu cy'u Burundi. Twaje gukomeza ubumwe buhasanzwe hagati ya Ekleziya iri muri Kongo, iri mu Rwanda n'iri mu Burundi, kuko isanzwe ari Ekleziya imwe, Ekleziya imwe Gatolika ishingiye ku batumwa. Tugaya rwose ko intambara iba yasubiriye kwaduka hagati y'umwari M23 na leta ya Kongo. Twifuza rero ko nk'abashinzwe kurongora abandi muri Ekleziya ko twoheza tukazohurira hamwe tugasengera hamwe dusaba amahoro. Asaba impande zihanganye muri Kongo gutahiriza umugozi umwe bagasoza intambara, kuko kuri we ibi bibazo biza n'umwiryane mu banyagihugu. Icyo twama dushimikira ko rero nuko abarongoye abandi boshyira imbere ineza ya bose, ntibarabe gusa ibiberekeye inyungu zabo, ariko biyumvire cyane cyane ineza y'abantu barongoye. Icyo tubona rero kandi tubabwira n'icyo ko bo kwihutira kujya hamwe akavugana ibibazo biba bihari kugira ngo barondere kubitorera umuti bidaciye mu ngimba ngo barinde gushora intambara. Izi ntumwa za Kiliziya Gatolika muri Kongo zivuga ko kuba umutekano muke ukomeje kugaragara muri Kivu ya ruguru ari ukubera ko abayobozi b'akarere iki gihugu giherereyemo batabigiramo ubushake. Kuri bo leta ya Kongo ifatanyije na EAC n'ibiyaga bigali yagakwiye gufata ingamba zikaze zo kugarura umutekano mu gihugu no gufasha abanyagihugu gusubira mu byabo. Ejo ku cyumweru mu mujyi wa Goma kuri Paruwasi Saint-Esprit iherereye mu mujyi rwagati, habayeho misa yahariwe kwibuka batakarije ubuzima bwabo mu mirwano mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Muri iyi misa yasomwe n'abo basenyeri, hatanzwe ubutumwa bw'ihumure ku miryango yabuze ababo mu ntambara z'urudaca mu teritwari za Masisi, Rucuru na Nyiragongo.
uretse abakristo bagize kiliziya gatolika iyi misa yitabiriwe n'abaturage b'ingeri zitandukanye mu mujyi wa Goma no hirya yawo bose bashimishijwe n'uru ruzinduko rw'aba basenyeri hano mu mujyi wa Goma kandi batekereza ko iyi ari imwe mu nzira zigamije kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uru ruzinduko rubaye mu gihe muri Kongo umutekano mucyo urushaho kugenda wiyongera mu bice bitandukanye byo mu burasirazuba bw'igihugu jimisho kurani bakomera ijwi rya Amerika Igoma mukomeje kumva radio y'ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda ishyaka RDI Rwanda nziza ryayoborwaga na nyakwigendera Faustine Twagiramungu kuva kuri iki cyumweru rifite umuyobozi mushya komite yateraniye i Bruxelles gihe hibukwaga ku nshuro ya 63 umunsi wa demokarasi mu Rwanda yatoye Hildebrand Kayibanda yarasanzwe ari umujyanama wihariye mu bya politiki wa Twagiramungu ikaze ku rwego rya Amerika. Yego murakoze. None gutorerwa kuyobora iri shyaka RDI Rwanda nziza mwabyakiriye mute? Yewe nabyakiriye neza cyane. Nabyakiriye neza kubera ko nari niyamamaje niyamamaje ko nashakaga gutanga umusanzu wanjye kubijyanye n'ishyaka no kubijyanye n'ibibazo gukemura ibibazo abanyarwanda twaba dufite muri ino minsi. Nabyakiriye neza cyane. None wiyamamaza ni iki wabwiriye abagombaga gutora ndetse ni naki ndetse ni niki cyatumye wumva wifuza kuyobora iri shyaka ryayoborwaga na Faustin Twagiramungu? Njyewe niyamamaza nuko numvaga ko hari ibyo Twagiramungu yari yatangiye byinshi twari twarabitangiranye tukiri no mu Rwanda kuva muri za 90 nkaba narumvaga rero ngomba kubikomeza kugeza tubigeze ku ndunduro. Icyo nabwiye abarwanashyaka bari barimo gutora icyo gihe kubumva ijwi rya Amerika wari umujyanama wihariye wa Twagiramungu muri iryo shyaka RDI Rwanda nziza nk'ibintu ubona yagiye atarangije wavuga uti nzabirangiza kawa mugani wa wawundi wigeze kuvuga ngo yasize ibitenga bituzuye ibitenga bituzuye uzuzuza wowe n'ibihe ubundi gahunda yari ukugira ngo abanyarwanda babashe kubona neza na ubwe babashe gutaha ubwo kubyo yagombye ko yari ibereye mu Rwanda ibyo bintu ntabwo byashobotse. Ubu rero ndumva n'icyo kintu cya mbere tugomba gukomeza ku buryo umunyarwanda uwo ari wese ashobora gutaha akagenda nta nkomyi afite. Iyo niyo gahunda ya mbere icyo kintu cya mbere tugomba kugeraho. Umbabarire mbikubaze nubwo bwose ari yo gifata uyu murimo wo kuyobora ishyaka RDI Rwanda nziza uvuze gutaha muri uyu mwaka 2024 mu Rwanda hateganijwe amatora y'umukuru w'igihugu. Hari gahunda mu ishyaka RDI Rwanda nziza mwaba mufite yo kuzatanga umukandida? Ubu ngubu ntabwo izo ngizo turabigeraho zo gutanga umukandida kuko ngo tugomba kubanza ishyaka twongera tukarirebaho neza nkareba ndetse nanjye ngashyiraho akanjye kuko hari uko Fosse yakoraga nubwo twakoranaga ariko byose ntabwo umuntu ababizi ngo nukubaza akareba ko ibintu byari byifashe nabo dukorana tukabiganiraho tukareba niba ari ngombwa gutanga umukandida hanyuma icyo gihe nibimenyekana nitumara gufata icyemezo tuzabibabwira. Ikindi ubukindi nakongeraho ni uko mu bintu bigiye kuzahinduka mu mikorere y'ishyaka ni uko tuzashyiraho mu porte parole uzajya uvugira ishyaka rya RDI ntabwo ari njyewe tuzashyiraho umuntu ushinzwe mu minsi iri imbere ndetse tuzamumenyesha. Ngizimana ndagutomboye turivuganiye itorwa ryawe ryabaye ku itariki 28 z'ukwezi kwa mbere ni itariki izwi cyane mu mateka y'u Rwanda ni umunsi wa demokarasi. Iyo mpurirane yari ifujwe ni ibintu byari byagambiriwe? Itariki 28 ni itariki abanyarwanda ubundi tutagombye kwibagirwa. Natwe rero duhitamo iriya tariki twari tuzi neza ikivuga kandi tukemera, niyo mpamvu twahisemo iriya tariki 28. Twari gufata andi matariki yose ariko twasanze ari byiza gufata iriya tariki. Ku banyarwanda batwumva cyane cyane abakiri bato, iyo tariki 28 ni iki bakwiye kwibukiraho? Dore ko ku batabizi Gregoire Kayibanda waje kuba perezida wa Repubulika ni umubyeyi wawe, ibyo nabyo babimenye, ariko se urwo rubyiruko rwakwibukira iki kuri iyi tariki? Uretse kuvuga gusa ngo ni itariki ya demokarasi, ni iki kintu mu ijambo rimwe urubyiruko rukwiye kugumana kuri iyi tariki niba uvuga ko itagomba kwibagirana?
ikintu mvuga abantu batagombye kwibagirwa ntabwo ari urubyiruko gusa natwe dukuze harimo abatabyibuka ni ukwibuka yuko iyo tariki ari iyo tariki u Rwanda nubwo rwari rufite igikoronize ariko rwavuze yuko Abanyarwanda biyemeje yuko ibintu byacyamye bihuye ndumva aricyo kintu cyagombye kumvikana ko aribwo Repubulika yavutse Ildebrande Kayibanda perezida w'ishyaka LDI Rwanda nziza ndagushimiye cyane ku bwaka kanyuhaye ijwi rya Amerika nongera uko ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwatangiye gusobanura ikirego bukurikiranyemo abagabo 18 ku byaha by'icarubozo abo bagabo batangiye kuburanira mu mizi urubanza rwabo mu rukiko rwisumbuye rwa Rubavu barangajwe imbere n'abantu